Ngo none se Jihadi ngo waba umubaza iki gutingana yarabigize akazi? Chérie, ntabwo ariko kazi kanjye, amusore. Oh, Mfite no. akazi, ako siko kazi kanjye. Dore hano hari umuntu witwaye yaravuze ngo arashaka igituba. Bakiguhe, chérie, bakiguhe. Jihadi nawe arafungana. Jihadi wamabyawe. Sankara, ntabwo nasoma. Umudiaspora niwe wanshora umwuka, chérie, kubera ko ashobora guha agaciro umwanya wanjye, ariko umuntu w'i Ni Kigali Umunyarwanda umva. unakennye. Saka indirimbo y'iki? Y'Imana, ko nta n'imwe na numva washyize muri filime. Ngaho mbwira nk'indirimbo y'Imana ushaka kuvuga ko bazashyiramo. Abo si byose nakomeje kubabwira. Ketia, thank you. Ya, reka twiganire, si binakubwiraga. None se reka nkubaze. Yewe, abonye aho ujya kuvuga, reka nkubwire, nk'aba ngaba turabakurikirana, ni abanyamakuru, tugakora utuntu bo ntabwo hano nta hantu wa recordinga. Jada, amagambo arashize. Ntabwo ari njyewe, none n'umukobwa niwe nabwiraga. Imana iratambutse. Oh, Ketia, thank you. Ketia. None se Saro, reka nkubaze, niba umuntu turimo turaganira, nkamubaza ati uri kumwe n'abaturage, nk'ubu usanga twese twibere hano ni agaturage, ni abaturage, urumva nta na kimwe ari kunsubiza. Maze mu by'ukuri ukaba ugamije Sinakubwiye se ngo hari abantu baza kwikoreza ibibazo byabo abandi? Abantu twibereyemo. Rata jya, reka twiganire, rata reka jya, rata tuganirize, rata twishime hano n'ubundi. Oya, nanjye nkunda uzi, reka nkubwire, nkunda kuganira pe. Ariko jya, reka nkubwire, njye nta nubwo ngana nawe, uri mukuru kuri njyewe, ariko iyo ngize nk'amahirwe tukanavugana Itonde. No kuri Ngabanyaho akatijo, ntabwo uzi imyaka yanjye, uranyumvira? Sankara, Ukuntu barakubaninga ibyo bintu urimo kwerekana. Yanafunguye live atashyizemo biriya bintu, nta nubwo biri bukunde nibigenda kuriya, yageze no mu nywera byera hano bahita bayibaninga. Ngaho re, none se biba byatewe n'iki? Urakoze cyane, murakoze, good Wow, night. Muvandimwe ageze ku 1000. 1K, thank you. Ahubwo Sankara, live zawe nzajya nzi ziriho abakire. Ujye uzi. Si ngo 00 araje, noneho hagiye no gushya. Bayishimuse. Agaturage, umuturage. 0 kabisa. Sankara, ushobora kuba ushaka gutera. Urashaburisha. Oh, Jojo, ukomeza ushyigikira abavandimwe banjye, Jojo. 00, thank you. 00 ubu ngubu inkuru, noneho 00 ubu ngubu noneho araje ayora inkuru hano ngo agiye kujya kudarapa, noneho nta kintu uri buhavane, ni inkuru zumva. Yes, yo, yes. Turireho agahiti, turamwemereye, ntarya agahiti, ntarikodinge pe. Ariko nyita nawe rero, nyita nawe ntiyoroshye. Tumwemerere Jihadi, reka Jihadi, reka amazina yacu yaratuvunnye, reka tumwemerere, reka tumwemerere. Ariko chérie, ubwo izina ryawe ryakuvunnye gute? Waririmbye iyihe ndirimbo? Kuki muza mwiza? Kibakwire. Ntikibakwire nyine, kijyane ku muteremuko, chérie, hano ntabagikeneye, uranyumviriza indayo. Ni gute umubwira ngo ntakijyana ku muteremuko, azamujya akakijyana kuri dawe uri mu ijuru? Dawe uri mu ijuru se baza aho aherereye koko? Jedu, nk'ubu koko nyita yaririmbye iyihe ndirimbo? Chérie, hari abantu baza hano bakitelefona, vraiment. Nk'ubu wavuga nka Sankara wasohoye filimi zigica kuri za manyeto, uri kumva, tukazamuka. Tukajya kuzirebera kuri memory card. Tukajya kuzirebera kuri memory card, tukagaruka tukajya kuzitanga mu badije, tukagaruka None tukajya kuzitanga ku mateleviziyo. Chérie, Uwo niwe muntu wagize ikintu akora Abanyarwanda bisangamo. Cyane None twanagira rwose. n'umwaka, Naho twajya nyita kuzireba. yaririmbye iyihe ndirimbo mu izina ryanjye Salomo, reka ryaramvuriye? nkubwire. Chérie, risubizeyo wiritwikoreze. None uzi kujya gufata filime ba Saro, uzi kujya gufata filime ba Sankara, wagira umwaka ntibayikomba, tukayizana itagomba se? Ngo Wacomeka ngwikinyita. Bisanga ku yindi. No ikaka, ariko ntuyirebe. No kuba mfite amahirwe yo kuba nazamutse kuri iyi live, nabwo mfite izina pe, n'ubu na gutyo urarivuze. Oya, ntabwo abantu bose bazamutse hano ari uko badafite amazina, chérie, cyangwa ari uko bayafite. Saro, uzi Kuko kujya abantu gufata bose bari hano bafite Saro, uzi kujya amazina gufata yabo. filime ahantu warangiza Ariko noneho bakayigurira ndashaka kumva kukubaza, sha watanze kuri 200 kuvuga yawe. ngo izina ryawe ryarakuvunnye, ninde wari ku isi? Afite. Pasiteri wari uri kumbatiza. Ni pasiteri nyine, none uri kumusuzuguza hano. Ase Uri mu bishegu. usanga hari Uri umuntu ugifata filime ubu ngubu bakabanza bakayikomba. Cyakora mana. Aha. Cyakora mureke mbabwire, hari abantu muza hano mukitelefona. Ubu hari abantu baba bari aho ngo izina ryanjye ryaramvunnye, ngo mwikina n'izina rya ikibuga urimo ni ikihe? Chérie, waririmbye iyihe ndirimbo mu by'ukuri? Ariko Ku buryo njyewe ushobora banza umubuguze, banza umubuguze uyu nguyu. Noya, ntabwo namubuguza kubera yuko namukubitira muri nteba. Ubu ngubu uyu nguyu ntabwo wamugarama. Nyamara reka nkubwire. Namukubitira muri nteba, ubwo se yagarama na kiriya kintu yambaye? Chérie, ubwo nawe cyamuvunnye do, sinabibabwiye, namukubitira muri nteba ngo wamugarama. Ono reka nkubwire, nutagira amagambo nta kuri ino mihanda Imana bagaramaza ibyo bintu byose wabivuze, njye ndimo ndagenda nigaramira. Ngaho. Oya, buretse. Amayi, Chérie, nyabatangiye mwita no reka gutukana. tuganire. Chérie, jye nta rwango ufite, ariko nturakare, sibyo? Mu by'ukuri ndavuga, reba ibisuku ufite birashaje, nta nubwo twabireberaho ngo wabisutse makoma. Indirimbo waririmbye ni iyihe ku buryo ushobora kubona ko wavunwe n'izina ryawe tukaba turi gukina naryo? Mbabarira ubwiza ukuri, ni nka kwa kuri mushobora kuvuga ngo muri kwica réputation y'umuntu. Réputation yihe, mwiza wanjye? Niyo byaba. Ase njye reka nkubaze, ni gute? Reka nkubwire, umuntu aririmba ku murongo w'inyuma warangiza ukavugana nawe. Nari. Oya, nta ribi. None se umurongo w'imbere wo ntabwo uba ukurikiranye n'uw'inyuma? Twese ntituba turi ku mirongo? Yewe, nagukubitiye kadanse do. Gutya. Mwita yaririmbye iyihe ndirimbo? Hari izindi mbaraga ziri kumushuka ku buryo ari buze kuza kuvuga. Niba ari umuntu utababara ndimo. Ni Nabyo. Urahanganye. Nimba uzi ko Sankara indirimbo yawe atarayisobanura muri filimi, ba wicaye gatoya utagwa nabi. Nanjye ndi kuvuga ni ukugira ngo nze kugashyiramo, ari gusobanura indirimbo. Cyakora nibyo. Nyamara ndi. None se oya, buretse gato, mujye mureka no kwigarura mu bintu byose, mujye muvuga Apana. ibintu Mugarya. muzahagarara. Reka dusubire inyuma. Ese Cyane. we. Ni ukuvuga ngo niba atarayisobanura. Umeze gute? Geha. Umeze Bano batipe ko twumva basobanura indirimbo mbese z'abandi Usanga bahanzi umutwe bose, uranyishe. abandi Yuwaka. bari bashyira muri Usanga filimi zabo. umutwe uranyishe. Indirimbo y'iki? Y'Imana, ko nta n'imwe na n'imwe washyize muri filime. Ngaho mbwira nk'indirimbo y'Imana ushaka kuvuga ko bazashyiramo. Mbabarira uyivuge. Umutwe uranyishe. Kugira ngo byibura yumve hano Abantu mwirirwa mwamamaza azayishyiremo. bose, abantu mwirirwa mwamamaza bose. Aje, banza usubize. Subiza wowe, nimba nta ndirimbo y'Imana aravuga muri filimi ye, gerageza na uyivuge, azayishyiramo twumve ko byanahura byo cyokoze. Njye nzayimwandikira azayishyiremo. Okay, urumva rero ntabwo wari bwayizane kugira ngo wumve ko wahakanye ko atayishyizemo. Nuyizana kumva ko yajyana na filimi, azayishyiramo rwose. None se ubundi Mujye mureka iyo agiye kujya kwifuriza abantu. iyo agiye kujya gusobanura filime abanza agashiramo indirimbo. None se ubu Wagiye wihutisha se kugira ngo indirimbo utayumva? Akamana we. Oh, Jojo, thank you kudutsindira. Reka nkubwire, reba umwana w'abandi, umubwiye ibintu none utumye yitwikira umupira mu maso. Wabonye Jojo. Ni uko Uwo bita ni uko Nita wavuze Ongo. ijambo ngo none se ngo uragarama, nicyo kintu cyatumye umushyuhana, kandi njye Ntabwo ari nakubwiye ko njyewe, ni nteba. wowe wabivuze. Ninde? Ni wowe. Urambeshyeye, navuze ibyo guteba. Nanjye navuze ibyo kubuguza. Mushagati n'uwiki. Ninde se ufite umuceri? Yeah, amakuru bu. Ni meza bu. Ngo abagore barazirana? Nta bagore bazirana, chérie, ahubwo abagore bemera gusangira. Sinzi impamvu uvuga ko abagore bazirana. Sankara, wiriwe? Niriwe. Ntavuye gufata, mvuye ahantu hari haryoshye, uziko nabasharinze muri hano. Hari hariya amafaranga. Menshi cyane, bazana nkuru 1000 bari kuhakura 8. 1000 Yewe. cy'idolari? Cy'idolari. Uwo se ni umudiaspora ko mbona ari kuducura umwuka? Ngo ni Reka nini? reka muri kumwe aho ngaho. Okay. Ako nk'ubwo koko mu diaspora niwe wagucura. Uyu mu diaspora niwe wancura umwuka, chérie, kubera ko ashobora guha agaciro umwanya wanjye, ariko umuntu w'i Ni Kigali Umunyarwanda umva. unakennye. Sanka wari bwahure n'Umunyarwanda, urumva, unakennye. utuye i Kigali i Nyarugenge, noneho ugenda ivumbi ryamugeze mu gatsisino nk'uvuye muri compassion, urumva? Wumvise ukuntu Uretse mbwire Sankara, mbaze Sankara ko ibyo bintu byari byahuye, Sanka. Asa Antoine mu mumanuro iki kandi wari wagiye kumukandaho? Sanka, wari bwahure n'umuntu wimanuye. w'iki? Mwambabare nkabaza Sankara ko jyewe ibyo bintu mpura nabyo. Wari bwahure n'umuntu akakubwira ngo w'Umunyakigali i Nyarugenge ugenda ivumbi ryamugeze mu gitsisino nk'uvuye muri compassion, kumenya igihe bazishyurira ishuri ry'abana, urumva, noneho agahita atangira akakubwira ngo "Oh my God", ngo uranduhura, ngo ye baba we, ngo uranshimisha, ngo mu buzima ngo uranduhura. Mbabarira umbwire, wari bwahure nawe? Umwe se cyangwa Akantu babiri? ka compassion, wongera ukagarukaho iyo nkuru nirangira. Ya, iyo ako ni akantu kagomba kuza kugarukamo, nanjye nakomeje ka Akantu ka compassion. Compassion turakavuga, komeza. Noneho n'akavumbi Uretse gato. n'akavumbi kagatumuka. Sanka, uwo muntu wari bwahure nawe ngo akubwire gutyo, jyewe Mbajya kenshi gashoboka. Umva rero, njyewe mba nkeneye umudiaspora ko ari we ubivuga, kubera yuko ntabwo muba muturanye n'abantu. Uba usanga nk'uwo muntu uri kubivuga atuye muri Ceceniya, uri kumva, ahura n'abantu kenshi. Njyewe mba nkeneye kubibwirwa n'umudiaspora, kubera yuko amashifuti aba ariho n'ibiki byose, ku buryo ari nabihe n'agaciro. None araza kuntera ivumbi gusa w'Umunyakigali, niyo mpamvu navuze gutya. Nkawe rero nahita nanakumyutinga cyangwa nkagusaba kumyutinga. Ase Jiha, wabaye iki? Murabona Salomo wirirwa wishakishiriza mu Giporoso yigeze avuga ngo ariko sha muranshimisha? Ntari kuza akiyicarira kumva, ariko reba. Ase ubundi igihe Umuntu w'i wazajya kuri Kigali. live ya Salomo, kuko ukabanza ukazareba ukuntu iba imeze, Salomo ugira ngo Erega ni waroroye. inshuti yanjye Salomo, wijya kumundusha, ni inshuti yanjye, ni n'umwana mwiza bya Nyine muri hatari, ni inshuti yawe, uzaze kuri live uzamurebe ukuntu aba ameze, ugira ngo waroroye. No nyine nawe ntiyoroshye. Ubu jyewe ubu jyewe ko ari uko nziranye na Sankara, nari kugera ahandi hantu ntafite umuntu tuziranyeho n'umwe nkavuga reka reka. Ibyo biriya byose reka nkubwire, no kugira ngo ugere hano njye ndabanza mbikubwire, byatewe na Gayusi Sankara, kubera ko yatubwiraga ko biganye na Gayusi. Gayusi akimara Gayusi. kukubona avuga ati ntibakuzamure. Yagiye muri fake account gutukana, ntibigutangaze ko yari no gutuka Sankara biganye. Ni ukuri. Ono kutari. Noneho ntibinagutangaze ko yaje kutuka Jihadi agiye muri fake account, kandi igihe tutanaziranye aho yagatutse Sankara baziranye. Kandi ariwe watabaye.